Chemuli Rayon Sport iminota nayo irimo irirukanka cyane. Rayon Sport bamaze gutangaza kwemeza gushimangira ko Rayo de rigomba kuza kutekereza cyane. Witwa Vandame bamaje se muzajya kufana iyo kipe yanyu muri Algeria ati nzagenda na bisi nk'umunane. Ngaho. Ya, aho hari akabazo ndetse muzanatozwa nandi umuvandimwe arancuritse rwose muzanatozwa nandi umuntu arankosa ngo ati mukasa n'umufuna wa peri kuva kera ko wageze ubwo noneho yakisekeje n'uko nayo izambwira ngo kwibaza black house ndayinjira ndashaka gusaba imbabazi oya natangaje ubutumwa bwa gitanga oya ukisekeje se nuko ambwiye ngo yari yagiye muri cyo gushakira amanota peri rwose tubishime byemeze wowe tugushinze ubushakashatsi ikiganiro cyo kuwa gatandatu ejo urumva ikiganiro cyo kuwa gatandatu tuba rwose turaganira na kuragoranya ejo dukorera urutonde rw'abantu bagiye muri APR n'amazina yabo n'abadukurikiye ejo mu rwitegwe rwose yabo uri muri Musanze uri muri Mukura witinya ndakuyaha rero ni nasa gufashe naza kubikorera ni nayo ngingo y'ikiganiro cy'ejo Denis witinya twagiye muri Rayo ndakuyamba ndakuyamba wagize ubwoba black house nari njirutse black house ni mu rugo reka nangire muyamba bahasana igatosho muzarukoresho Rayon Sport rero ubwo twavugaga tuti baribazwa ikipe bazakina nayo kuri Rayo de hanyuma ndetse ubwo n'umutoza burya bagiyewe ndeba ibiri sportive ibyo byose ibyo by'abamakipe abahanzi ntibabura n'iki ntiwabibura ariko umutoza arihe yikanje kuri yanga yanga irasekera oya yanga ntiyaboneka yanga uzi ko izakina na Wolfsburg mu Budage gahita ikurikizaho Kaizer Chiefs Wolfsburg izajya muri South Africa ngo ni igikombe cyitwa Toyota Cup barimo baravuga ati mwatuzaniye Kaizer Chiefs mwadushakiye na Man City hanyuma rero Rayon Sport nanone ikindi kirimo uyu rutahizamu wayo w'ejo ntabwo yakoze imyitozo bivuga ko yagomba gukora test medical ariko ntiyabaye bitewe n'uko aho bagomba kuyikoresha ngo bitari binoze neza ashobora kuza kwitoza uyu munsi arangije test medical mu kanya se akaba ari nabwo yahita asinya wowe ntarasinya mva kandi nyine atarakora test medical ejo usanga yanga kujya mu kibuga atarayabona yareyo buryo natashye none se wasanga afite n'igisebe cy'umufunzo nabyo reka byose bigomba kwitabwaho cyangwa afite umuzahirwa yambuye yamutereje iby'iwabo yes ubwo rero iyo ni Rayon Sport hanyuma duce mu yandi makipe atandukanye kabisa Mukura ndabona nayo irimo iragenda yubaka nyuma yo kwikoza muri Muhazi yasinyishije umuzamu aravuga ati se bwato ntabwo agomba kubafata wenyine bazanye tuyizere Jean Luc baramuzi kabisa muri Marine yari muri Marine yakinnye muri APR uyu nguyu ayo ni ugupfa nyine ni uwa kabiri ni kwa mwunganizi wa se bwato ariko ni umunyezamu mwiza ni umuzamu mwiza njyewe namuramushimye ahubwo wakwibaza Marine uburyo rero kuri umunyezamu w'umunyarwanda ikajya kuzana uwa Vitaro Burundi inka yanjye ariko rero Marine njyewe narabwe ni ndatabaza Marine iri kuva ku mwimere ibyo bari barayisabye koko cyangwa n'indi kipe ntikitwa Marine ariko Marine igendera kuri ritime ya Mukura ntabwo ari ibikora ubundi none se biriya biriya by'abanyarwanda ntiyabigiyeho kuko APR igiye ku banyarwanda Marine se kera ntiyatunze abazayire yarabagiraga ariko beza waga kuvana kera Marine yari yabakongomani none se ubu koko APR dusenyera umupira na Marine yongereho koko Marine ageze izamu n'abakinnyi b'abanyarwanda bya Marine n'ibikorwa na niba nta mudefenseri mwiza Marine izamu uyu mwaka wafishe ubwo koko mwumva tugana niba nta mwataka mwiza izamu wafishe ibi bintu mwari bihindagatanyemo ngo bize by'abanyamahanga none mutangiye no kumupira kurangiza ariko uyu mupira none ubara ngo n'abana b'intare barimo kumanuka muri Marine kweguza abanyamahanga guza urumuri urimo kubaka umupira iyo se sa peri nyuma yagari ya Marine ubwayo nayo guhindura yakora se ibya peri idashaka nyina pe nayo nibiyitegekera nihindure yibwire tse abakinnyi byo kandi ariyo yayitije abanyamahanga abanyamahanga yitije ni abazahirwa bari bariyo bangoye ni wowe wari wazanye abantu uzana ba Burundi hadahindi wa Murundi batiye muri Muhazi Dr. Byamungu ahubwo umutoza wa Marine nayo bamurebeho
Ese haryo bunindi. Hacyari gwasamanze. Gwasamanze urashaka gusiguyishe. Sinkere ko baramuhaye umurimo. Ari bari barenda kumugabo ariko umwe bakabyanga. Cyangwa ushaka ari cyangwa ushaka. Oya ntago ashaka kugira. Cyangwa ushaka kubanza gukura amaye. Karakaryo eh. Ari ushaka kubanza gukura amaye muri Rokitoma. Niba ari ni na miliyoni imwe n'igice akabyaho 500. Umva baramubwiye mu murimo yamaze kubona. Bari baratakamba amagara abayobozi. Ati ni munjyana yo mu kipe cy'igugu muramunyirukanye birabigenze bite. Oya bako mu kipe cy'igugu watoze uri tetete bakujyane mu bana. Ubana. Ubwo rero nibyo bya Marine Football Club uko bimeze cyane yagiye kugura umunyezamu wa Vitaro ariko na za vision nazo ziravuga ziti natwe ntabwo tugomba gutangwa ku isoko tugomba ntabwo ari twebwe twagenewe kuzarera abana nkaho ari twebwe rero cyangwa se ikigo cya Rwanda rw'ejo harya niko babyita Fizio rero ngo yabwiye uwo bita Nike Bizimana bya bintu ati anka yanjye miliyoni y'amanyarwanda ya installation urayeme ba Fizio twayigezeho nayo ngo yatangiye kwiyubaka kabisa ngo mije komanza rwose kuri ya Nike ati uracyari muto dore twebwe rwose wabaye mu makipe nka za Yesi Muhanga ngwino miliyoni aravuga ati muramenye ati muzi wondi we miliyoni imwe nahembwaga niyo mucakomeye yayirya da oya nuko nguko wagize ngo kazura kariye wagize ngo yabagikinye nuko umuntu akitapfa mu mutwe so ngo bari bamwifuje rero ariko amakuru mfite ngarababwiye ati miliyoni 5 kandi ngo bari kuyemera ariko 5 se ahubwo ati vision nkagenda nkazamura kariyeri yanjye esha ikibazo ubwo wasanga ari kuvuga ngo ni 5 ku mwaka ane 5 ku myaka ibiri bizurumba yabigerageza afitiye ekipe se mushaka ariko za Kigali za mu za yes Kigali se niziza na Kiyovu ya Mugurada iri do Kigali iri uragira uti na yarye se ya vision ataha imwe oya imwe ni oya yahita pfa mu mutwe no kwiyestara none se yabigenza aho kugira ngo bayime none se Placide Gorilla yamuhaye angahe yamuhaye ebyiri oya nyine yaranze oya ndi kuvuga ni rwo rwe niyo yabo nimwe ebyiri nimwe ebyiri wa muntu rutanga Gorilla yamuhaye angahe yamukubise eshatu ubwo si nyinshi kweri rutanga ariko ni umukinnyi ukomeye ni iyo zizamugura bayarya ubwo byo barimo areka abakinnyi bariho amakipe mwiza ni barabonetse abaye abanyamahanga imyenda irakora n'imyenda rutangageze kuri eshatu arazazirya azazirya yanike imwe wani miliyoni Placide rwa buhihe ebyiri muri gorira nubwo ati ugize usatse umuntu niba aricyo ngiye kurokritira umukinnyi ikipe ngiye kurokritira umukinnyi ikipe nanjye njye nitwa ko nafashije ikipe kurokritira niba ari miliyoni imwe yanike oya ndamurokritira yanike miliyoni imwe gorira iriya vision yamubwiye ati miliyoni imwe niba ari miliyoni ndongeraho ibihumbi ijana ajye mu ikipe ntavuze ngibyo rero ariko amakipe cyane iyo vision kandi kabiri no kuri kuyu wari uri muri Kiyovu uyu mwanya wawe mutangaza agiye kwa ba Runa Boateng abe baramubwira bati ngwino ibihumbi bingahe agiye kwisinyira we sinzi amafaranga ariko ni ikibazo kigiye rwose we namuha ibihumbi ijana na 50 nafata ataha wowe wamuhangaye niba bya bintu bari kumuha imwe wowe undi bari kumuhangaye watengo ni ibihumbi 300 rwose ubwo nayo rero iravuga ati yatangiye kugenda iraranganya ireba uko bimeze imyitozo amaze imyaka yibakiyovu ntibari biki yafashaga Juvenal wajyaga kubona ukabona mugumishije muri squad y'umwaka ugiye kuzakurikiraho ntibazi hari abakinnyi wagira ngo baba bafite nk'akandi kazi yarazi gushaka abatoza ko tuba tutazi yaje ngo gushaka abatoza niko mutanga zajya oya ni abatoza numvise zani isoje hanyuma rero nibyo ubwo hari ikindi se mu Rwanda twahasohotse reka twambuke ku mugana Afurika rero nidase ndakubwira ko muri Wydad bakiriye mutoza Lulani Mokoena yakiriwe rwose n'imbaga y'abarabu ariko iyo mbaga imwakiriye ishobora kuza aneye ubwoba mwirabura muri bari abantu mu ikipe maze iminsi yarapfuye burya nk'uyu Pitso Musima ntigire muri arahiri kandi nabwo ntibamwemere akora igatwara igikombe bakavuga ati nta kigenda ubwo rero bamwakiriye ngo azajya ahembwa 76,000 by'amadolari na staff yiwe yizaniye yose yazanye abatoza be
rero reka turebe icyo azafasha Wydad yabuze championa iwabo ndetse yari naguye rwose ho gake ku mugara Afrika ubwo bakeneye ko ayibyutse hanyuma mu Misiri rero bo baramagana hari amakuru reports zari zagiye hanze ngo umutoza wabo ngo barashaka kumwirukana ngo bazane Rivere nari bavuga bati ibyo uri gutozura baya baya ari match wagiyunganya mu Misiri ishize tutemera bati rero Hosam Hassan dushobora gutandukana nawe ariko ba federation ya nyomoje Egypt FA yavuze ati ntabwo ariko yemeze rwose baratubeshyira kumugana burayi se ibyo ngibyo byo kumugana Afrika yes kumugana Afrika ni ibyo ngibyo kabisa twaba tuvuze ariko yazamu twavugaga azamu rwose ngo igiye kwakira undi musaza iravuga ite experience y'amatsinda dukeneye abasaza batugira inama yamaze rero kubivugana na Simba Simba ngo igiye kubateza ishimanura yaya muzamu ushaje mukuze wi wo mutanzania ngo ni experience rero abona aho ipfumurira ariko bazakinisha uri abasanga Mohamed Mustafa ndino na nkuwa squad nekeza ko akeneye abakinnyi bama experience.